urumva shema tatu bari ukuntu ngo nuza wa munigara asigaye mucaho yifunze cyane aho gatosha ariko ibyo wigira nibiki byango babihindura buri kwezi nge wicyango cyange yo ngite abari forever no wowe ntaso ni urimo urambwira ngo ufite hit ndaje nkwerekeje shabana basaza hamaga afrika akugeza igitekerezo cyakiye gutse afrika. He's my boy. First of all, he's my boy. Hari tatu ufite? Yeah. Dinigi fite lale kandi na nicho. Rekambi kole bikoresha. Eh, nta tatuaje uzashyiraho. Uvuze ingoma y'ugutwi. Ingoma y'ugutwi. Oya Pete. Njewe. Sha tatuaje ntiyagaragara. Nabo ari kwa tatuaje z'icyatsi. Bro, yaya ahubwo tugize amahirwe shema tatu. Ni umutuku. Shema tatu araje. Tatuaje icyatsi n'umutuku n'umuhondo bibaho ni yo ya mbere. Yegereza aka microphone. Aya bro, braka nawe. Seriye bwo washyira hano ukayibona. Usunge ndasa ne bro. Wowe ndasa ndeba neza. Nawe yagufata amazi. Wowe ntabwije. Amasaha yanjye. The Choice Live. Ere kambi kole pita bikole bikore mbabarira ubinkore nkinigigize gute ndinigi fite lale kandi na nicho ere kambi kole bikoresha nakibazo na gito ufite bro umeze neza kabisa ikazi nanone muri show bro yana sante kuna bari relaxinza Africa ariko uri kumubona nawe rega nugafata bizagenda kuri cyakoze nge w'ikintu cy'ambere nzakora ningafata aka dread gahagaze neza uzakora aka dread gahagaze nzagashyiraho ikintu nzakora gahagaze se gahagaze neza hejuru inakwiziya style mani hey ndi wezi yakoranye ze muri wowe gusa dore yarafite imizatsi ihagaze imeze nk'icumu Diamond yarakundaga kukagira akabuzamura eh akabuzirikira hejuru icyo kintu nicyo zakora fo noneho nagaherena kamwe bana tubiri nagaherena kamwe bana tubiri nta gatatu waje ushobora kutaza ahubwo agaherena hano nzagashyira hejuru uzayikambike nyine hano kugutwi hano kugutwi ariko bose arangaje ku uzagashyira hano kugutwi wumva ko yese agira nzayikambike ingoto se ingofe igutwi ingutwi Papritkura wiki ngingutwi eh nta tatuaje uzashyiraho uvuze ingoma y'ugutwi ingoma y'ugutwi oya Pete njewe sha tatuaje ntiyagaragara nabo ariko aho tatuaje z'icyatsi bro yaya ahubwo tugize amahirwe shema tatu n'umutuku shema tataraje tatuaje icyatsi n'umutuku n'umuhondo bibaho ni yo ya mbere yegereza aka microphone aya bro braka nawe seriye bwo washyira hano ukayibona usunge ndasa ne bro wowe ndasi ndeba neza nawe yagufata amazi wowe ntabwije amasaha yanjye niba metri yabikubwiye buraya ariko y'umutuku yo ni no kuyibona y'umutuku si uyibona se ni icyatsi da iya aka kanyenyeri ka hejuru aho ni umuhondo aho ubwo babo muranyanga kuki mutayamumbwira ko nashyiraho tatuwaje sinabikubwiye se ngo bazagushyiraho tatuwaje si doma idoma iryo barura rigera si doma reka nkwereke ibara ry'idoma doma ni ibara babo uvuka he mvuka mu ruhaho dore idoma reba nkahariya dore ni nkaho hamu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 
Mataratara sare bahas. Aita indura makureri. Aita indura nyamabara. Yo, tuwai kaze nanone by'umwihariko shematsa tusishura ya mbere harya. Nubwa mbere uje hano. Kabisa. Karibu kabisa. Kana abakoze cyane. Babakora ati za danje. Zirenze bro. Mujye mubasura mubaganirize. Umuntu ubasha gushushanya ku bantu akamushonya ho umuntu. Eh, akandika ibintu binasa neza bifite esthétique. Kwanza njye ikintu nibaza buriya ntago buri umuhanga no gushushanya bisanzwe mu ishuri warabikoraga yego narabikoraga ariko atari bya bindi bikaza nako kuri twiga turankomeye ushushanya bya muri biology na chimie akenshi kuri tabulo nyine teacher byangwa ino ushushanya nabikunda nyine numva ari ukumvuna ariko najye ngabikora neza ntazi ngo ni iki kiri inyuma yacu
Kumbe wabaguri mura tegure jo hazaza hawe kabisa. Ibyo byamagara amahoro none yakubwisha imiburi ya na biology ritawumva igihe yigiyemo. Shimi na biology. Ba Afrika bari nka chemistry sibyo. Akivuga ngo shimi. Ngo shimi. Shimi ari umusaza kwetu turanye twaga shimiti. Mu ruhango kandi ni uwigitwe shimita abantu baramuzi igitwe wabona nta na shimi yaraze ntaye yaraziye bokama yarumudive eske kujya mu ruhango kwa gatandatu tutabona bro eh biragoye service ni mwabona mu ruhango kwa gatandatu eh biragoye kabisa oya nuko muri leta nibyo nibyo niyo mpamvu noro babu nawe kwa gatandatu oya nanjye marigiriye muri ahana bari abari gukoresha akaboko gurya oya nanjye ni kintu akora kabari mama warara ukunda dream koko eh niyo minsi dream yaranye nibyo bari mu none se waruzi ko mvuze ikibazo itemisha akaboko kamwe warugize ngo ni ariko kuko karayobotse ako kamwe umva iyo agize ngo aramanuke doragira atya bari mu warara ako mwana niko bimeze ku wa gatandatu niko bimeze tunihuta kubera ko na time iri kugenda shema mwakoze indirimbo igitekerezo yaje gute kugira ngo ufate mistake ufate bushari ufate afrique ubashyire mu ndirimbo imwe aba tipe na bavandimwe banje ni inshuti zanjye za hafi tubona nyine ubuzima bwa kivandimwe akenshi so rero ngende umuntu ukunda umuziki cyane cyane umuziki nyarwanda nifuje ko hari ikintu nanjye nakora sibyo mbageza igitekerezo nabanje kukigeza kuri bushari arambwira ngo ntari bi mu nkenero zambwire noneho tujya muri studio nakoze akora beat ariko no beat ndi umuntu wayigwamo ni mistake bushari atari recording mistake abaraje turatanya turi recordinga ayiho umurongo mukumara kuyiho umurongo tugira na nabushari nawe arazara recordinga ubwo na Afrika nawe yazaga nyuma akarecording ntago se baguciye ibice rese byabaye by'ubuvandimwe gusa mana njye nago ndu muhanzi ndu uvuga ngo nkaho ndimo ndabafasha urugero sibyo indirimbo ni yabo nago ari yanjye kujya kunca amafaranga ariho ari indirimbo ari yabo nago nyine tu nago bigize biza ubwiri kuri channel yande cyangwa kuri platform zande ni byose ni iwanjye urumva shema tatu hari ukuntu ngo nuza wa muniga yari asigaye amucaho yifunze cyane ahubwo aratoshye ariko ibyo wegera n'ibiki byango babihindura buri kwezi njyewe icyangwa cyangwa iyo ngiteye abari foreva noneho wowe nta soni urimo urambwira ngo ufite hite ndaje nkwereka jean shaba n'abasaza bahamagaye afurika akugezaho igitekerezo cyakiye gute afurika He's my boy. First of all, he's my boy. Hari tatu ufite? Ayo kuri. Ese gute? Hayi, nayo. Ariko azagutamo? Hari giye buriya azankomveye kakabisa. Nago tatu njya nkunda kuzitekereza. Afrique no munyabwo atanawe. Arati. Kandi tukirababaza. Afrique no munyabwo. Ariko nibyo ibintu navuze nago abeshye cyane. Abeshye cyane urumva. Tatu ndazikunda ndazikunda byatara ariko buri giye ngeze yarambye atakubaretse nka gushyiraho akantu niba bitewe n'ukuntu nari anatekereza tatu nzashyiraho ntabwo napfa kwishyiraho ikintu gutyo gusa birampa ahubwo icyo ngicyo kiri very important kuba utaratekereza n'ikintu uzashyiraho gushobora kugishyiraho nyuma ukazakicuza ntabwo njya nkorera umuntu uje gutya ngo ndashaka ngo wenda tuvuge irayikunanyira umusitari ngo ndashaka ngo tatu ngo Philip itanga afite ntabwo nagukorera bro kuko mba nzi ko nyuma uzaneza ibibazo ngo nyikureho sibyo ndakubwira banza ugende utekereze neza nicyo ushaka ese kimininga iki kuri wowe ukabona kuza tugakora ntabwo zijya zivaho se ziva izo ushyiraho zivaho cyangwa zose muri rusange zivaho zose byabaye digitali zivaho imashini zikuraho ndayifite ubu abatipe biteho kera basigaye bicuza n'abakobwa bya bitatu bya kera bishyiraga ugasanga cyangwa se ngashyizeho ngo sheriwe ejo ari ukuntu ngo bashwaye urumva ari akabona arisho iba muri amerika abantu bakora atatu uragenda ugashyiraho umuntu wenda tuvuge couple yanyu uretse akagenda agashyiraho icyo ashaka werekana babu niwe byagenda couple yanyu oya ahubwo couple yanyu urumva
mafite nyine bakagenda bakabatira matatu ucyashaka no kuvuga ngiye ndashaka umunira nda nkifoto ya Peter Rugero ari nka girlfriend arimo kuvuga no kawashyiraho yindi none nyuma ugasanga abantu baratandukanye hari umuji wese afata ifoto y'umugore batashyiramo agakende agakima urumva bro wana ngiye nguriho ni mere wanje urumva yavuze ni mere wanje wana tuvuge ni ari nka sheri wanje Zatishira makaka. Aja mo. Betonjira upoya. Akabga. Chango enda mere wa kukugira tinda kubja kurutsi. Nda kubja. Kwa mjia mira goe. E, nubwango numu nudukuri chifte tatuaje wale wale kizubugo wavuga ngo ni avaho. Ashura kuza kwa shema tatu waka imupuri rao. Cyane rwose. Ndumva. Ntabwo asigara inkovu se? Uburyo bitwarwamo ni gake. Ndumva ngo yigiye kuyikoramo direct. Ivamo yego ariko ahandi yanyuraga agasigara inkovu ibyinjye. Ariko ari kunekera tugikorana bya old school afata umwambi kuba n'imiyenzi n'imiyenzi kuba kugira ngo nyine ngo haze ngo tatu ejo hakabyimba nigiye kuyikoramo uyi ariko nabonye abajene bakoze eh mu ruhango barabikora urumva mu ruhango narahize bro eh wizihe mu ndanga birara nyine igiye kuyikuraho byirukansi cyane nicyo kintu kikubaho ariko yitwaye gake na amasession agira nko mu 10 bifata nk'umwaka urumva kugira ngo ishyirwe ngo umanika gati wicaye cyangwa nk'inkubisi yayo yaragize sha tujya kuyikuraho igahita ivaho wavita kuvuna mana uri mukuru njyewe imiganuzi naga ari imyaka mana ariko ntabwo ibyo bisaba imyaka bisaba karitse yavukiye dokumenta bro gitise yavukiye gitise oya igitise ni kure ni mu cyaro bro ose ari murumuna w'umusaza ari murumuna w'umusaza ari gitise bro nge ni muntu uki neza munsi ya kare dore wababu wari umwana w'imyaka ine yitwa Faust uwo mwana namubonye mu cyumbati rata mavidast abo mwana no mu cyumbati bahamagaye Faust ngira ngo ni nk'umusaza uri gukata icyondo ku ruhande akana k'imyaka ine gahita kaza kita bakataza no kuko ari iwanyu twaje kumusura bagamagara Faust ni murumuna we munega utange ushaka gusanga na babu ushaka gusanga na babu atari ryo zina rye no wese umuri ryo zina rye Rijendiko. Yeni twarugemana bro, yeni twizina ryiza. Nyewe rugemana. Runuza runuza. Oya oya, iyo izina rya Kinyarwanda. Nari bubore katuve no kuri babu tuvuge no kundirimba. So indirimbo rero mwaje guhurira ku gitekerezo cyo kwita ririya zina gute. Sasa igitekerezo. Ninge byatuse cyane cyane nandi mondare wanyine iri muri studio iki ngira ko ze idimbi hafi kuraje kwe nta nazina twa twakabona baze twahise follow me now eh koze on very text eh bitekereza batse yari interuro yari interuro eh cyari kirege urumva nanzenye umuntu ubururu bwinshi ubwa mbere ari arimo n'ubururu bwinshi twabura ngo gato yangota ugira ngo shema tatu follow me now ni shema tatu kenshi amazina y'abapeti bimfura abari menshi data wabo bagiye batse baba kiri haraye nyine urumva koze atambwa teko cyari kirekire eh none ndatambwa sino iyo now twayikuraho tukarimba follow me tukaita follow me none mistake aririmba follow me now. Kaza katayo mvira ngo follow me. Ngo cyango twite ngo follow me ndabyanga. Ndi kwita mushiki wa babu. Follow me now wallahi. Eh ako ni follow me ne? Ya ndo byaje. Eh ubwo birangira muyise? Follow me. Follow me. Yeah. Fustera bonye mushiki wenda. Eh nabonye imeze neza niro koze video yayo. Ni Faiza biragoye ko wasanga amafrike Faiza biragoye ko wasanga amafrike Faiza atarimo wasanga amafrike Faiza atarimo ariko Faiza nago video zajya ari zakora gusa nagakundi nagakundi ntarabonye twifatiye kabisa akakora neza ngira ngo okay cyari kuvuga ngo nta kuna Afrika yabarimo ntaba ari Faiza uyikora birajyanye n'ubundi cyane ko binashoboka ko atana yikora ariko mu gihe twabonaga nyine karagahuka agomba guhura n'uriya munyutse umva umwana muto se wera gukorerana na Faiza hari indi video wari wakorera handi Faiza rega twakoranye buriya twakoranye nkinatangira muzika
Yego. Na wundi muri murakorana? Oya, twarakoranye ba director benshi twagiye dukorana ba Izikati ba Batahe Chikoberi nkingi banyica twayaye Chikoberi. Ni benshi kabisa naga rifize nkorera gusa. That's very nice kabisa. Ni sawa cyane. Indirimbo bavuze yuko iri kuri YouTube channel yawe Shema 3 hanyuma no kuri digital platform ho ubwira hagana he. Ari kuma audio. Audio Mac, Spotify, hose. Namakanti zawe. Yego, izanze zose. Naho ni kuri Shema 3. Sazugaraza no gukora izindi rero. Yego, na album n'umundi, na album ifite indimbo 12. Kuta turi buzireke. Kuta turaza kuzireke kuri indirimbo. Reka. Ndashaka ko piza munshiraho 3, uri kumva? Sizagaragara ba. Y'umuneke. Y'umuneke. Eh? Ugwa ushonya nka kugira ngo bise neza. Akunda imineke byata, akunda kwenga. Eh? Murekano mbabaza yisha kubaza wunkiriranye waye mushya mugahangaze tete umwenzi umwe umuneke mugahangaze ntese nyeko ukunda wabutono wese cyangwa wabaza mushira ku munwa wo nawe urya bikayita ahubwo rata ku munwa wo ku munwa wabera baba ahubwo agiye mu ntoki ni sawa cyane igihe cyo cyagiye ariko reka tugira abantu yuko Shema 3 yakusanyije cyangwa yashyize hamwe abaririmbyi batandukanye harimo Afrique harimo Mistake ndetse harimo na Bushari bakora indirimbo yitwa Follow Me iri kuri YouTube channel ya Shema 3 ndetse no kuri audio streaming imizi cyose ni kuri Shema 3 kandi Shema 3 akora amatatuaje meza cyane ntabwo twabivuze ko kubera igihe ariko tuzongera tumuhamagare tuganire none no kubyerekana na 3 muri rusange kwera ko nabyo ni part of art muri rusange so twebwe rero igihe cyatujyanye pitangira ngo twarasoreza hangaha ariko kandi tugira abantu yuko gahunda Size Sport TV zigiye gukomeza twe The Choice Live tugiye gukomeza kuri YouTube channel yacu ni The Choice Live 2 ndetse no kuri web kuri website ni www.thechoice.com no kuri Instagram n'izindi social media ni The Choice Live dusubire ku munsi wo kucyo The Choice Live.